Bereket, bereket. Amashyi y'ibintu bitanu. Ewe Kadahirima, Kadahirima wacu ni muri Basabo. Ibintu hano bisigaye birakinana nanjye, kandi n'ikintu nababwiye. Saizi kwenye hema tano. Kuna sana kurahisha. Maana yange n'amahoro batakugira. Ujashaka izindi ndirimbo z'uririmba. Rero vuba vuba wasobanjije kono cyarendagiye gusa najya ndirimba ndakora ibibazo byo muri sikaramu namwe mujya muriko muramenyera. Ngiye guhisha. None baba kwanza kwaga mana nanjye. Ngerageze ndapfuye. Wacanuka murira wakigoje terekaho terekaho. Maze baba nk'uko bizimye mu biti. Ese ubundi cya cyana cyo nasiri mu murima kiri he? Waragakunze ngo ngewe mana yanjye. Ibyo bitamo amarira nyakuzima. Waragakunze ngo ariko uraza kubyitegera. Ariko uraza kubyitegera. Ibyo kubwira bundi buzima isi. Ziba ziba baba ariko uraza kubyitegera. Kandi nakubwira ngenda bikubita. Murenge murakirana naho. Janye ubona barwaye muri sikamu na kubita. Ndaza guca, ndaza guca. Baba waraga. Kandi baba uraza kubyitegera. Ariko ngenda kubikora ariko uraza kubyitegera ngewe. Nta ndwara biteka. Ntabwo nabera kubwira mu gitondo mutekane amasaha ariko wabiteka bino. Naretse ko biyikora menye ngo turagike. Mujya murahagana nanjye. Mujya murahagana nanjye. Ngiye kubyigema. Mubyihorere, mubyihorere. Ngiye kubyigema. Wari cya cyana kiri he? Cya cyana kiri he? Cyagikora wa mukobwa sindabizi. Nagitumye mu murima cyagiye kureba udukobwa. Wasanga nayo cyagiye gutikura. Kandi musigaye murakunda gutikurana. Baba nawe uzajya kwibinura. Uzajya mubwirirwe. Ibyo urateka. Nese ujya gusaba amafaranga ugiye kuri mwe. Nakubwiye ngo izo ndirimbo ziri kuririmba ndazirambiwe. Uririmba izindi ndirimbo. Kwirirwa nyashwa nyashwa. Yase nebekeha. Papa ubereye hano rero ngewe rero tugiye kujya muri fighter turwane. Ngewe ndakubwira ngewe utabwirwa ntugiye kubibwira tugiye Tuzinapera cyane muri shikaramu. Ngewe tugiye kurwana. Ngewe tugiye kurwana. Ngewe papa tugiye kurwana. Ugiye kubibona ngewe ntabwo urangire ngewe. Uri kunyara mwana wawe. Umva papa, jewe reba naburaye wa kintu. Urimo kubyumva? Mvuye kugukorera walayi. Ariko njyewe reka mubwire rero nawe. Mvuye kugukorera. Reka mubwire bizikora. Yani mukajya muramenyera n'ikindi gihe. Iyi ndege nayike kuva mu gitondo. Nagiye kwa Serusina ngiye gufatayo ibijumba. Iyi ndege nayibwiye ati rero barabiza zino mishogoro. Rero nanjye ndaje tubwire gute tukwakwanya. Indege irakuva saa 9. Nanjye mbona ibiraca ijya gucana. Musigaye murananiye jyewe. Musigaye murananiye. Umva. Wari wareka kubibwira papa none wabereye hano. Ugiye kubyitekera none. Papa ugiye kubyitekera ngewe urabyitekera. Papa urabyitekera. Ngewe urabyitekera. Urabyitekera ngewe Umva. Jewe nshaka ibiryo naburaye. Nshaka ibiryo we. Ushaka ibiryo. Njye mvuye mu murima. Kubiteka none njye kubiteka. Jyewe nta kuntu najya mbwirwa nakunekera. Mutagenda muraza muracura n'umunaniro. Nesha kabisa. Mujye murihahira. Umva papa. Jewe mvuye mu murima naburaye wa kintu neye amateke. Neye amateke nayuhiriye jewe. Yamba n'ibi. Wowe ndi kutumva. Nategereje ko wabigize wabihagarika. Njye nshaka ibijumba nabibagariye papa uzi ko naburaye wa. Nyine mva wacana we. Uyu muhungu rero namubwiye ati gateke. Bakubwira aho nawe. Ariko ntukajya muramenyera ntukajya muramenyera cyangwa kandi nawe muramenyera nawe murateze amavi ntibateze amavi nawe murateze amavi reka reka. Akira njye sinkubwiye mubwira ukuntu njye ngomba kubona ndagukubita sha inda ziratira mu makariso warimo. Mwatetse. Uri kubaza ibyo sohora ingande hangaha wamuhira ipera. Ngangagihe tuntu si. Ayika mana arabambekesheje sindabona n'abahetse bakuki. Umva papa. Ese wamubyaye si dore ngo uri umubazo dore ngo uri umubazo sinari icyari kureba Uzana ikintu ugenda kitukavi. Mureke mureke njye nshaka ibiryo mwana njye nyereka ibiryo watetse njye urobye ngo njye mu murima ngo usize utetse njye ibyo watetse njye ubyakabaza ibiryo mbega ibiryo bijye. Njye nshaka njye nshaka ibiryo njye nshaka ibiryo njye ndakureba ku Ntangira kubyara nabi mujya murerwa muramenyera. Njya guhamagara abapolisi njya guhamagara abapolisi utugira ndi hano njye nyine papa kanzuga kubibona kandi ino sopo njye nibura ibiryo iyo ngweto ndayirya. Maze guhaga buri wese abakobwa gutukura nza kwirugura zimfatira. Ngo gutekura kugatekura umupira w'igikeri abakobwa se gutya nigurira n'icyana jya urangura icyana sha. Ariko izo ngeso zawe zigiraga basigaye barigize ahangaha badanje. Nawe reba umwana wareze. Oya reba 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 reba. Ashobora Njye njye guhamagara abapolisi njye ndaburaye sibyo urabye ngo njye nijye mu murima ngo njye kubagara ibishyimbo wa kintu ibishyimbo nabibagariye waraye izo nabakujije n'ibijumba ngo njye njyagura benefit vile njye ibintu byo kugukorera ngo rero ibisire cy'Imana ngo nijye byose atari yaboneye mu ijuru no ku isi njye. Ako papa rero nawe umaze kugira. Reba kino cyana cyawe gisigaye kizana ibikobwa bitatu. Mu nzu yagira ibikobwa bitatu. Kikabituka byose. Aye kamara naka nakome. Noneho ukora ibyo wumva usigaye warigize ikirara muguriraga imyenda ukagihindura akadashira. Wowe nawe reba reba reba. Utabe n'imisatsi mike cyane cyane. Reba nawe uzi guhora uyu mwana. Mana. Ugiye kumena kaka wawe uri muri iyo myenda ugiye kumena kaka wawe. Ngiye kumukorera ibintu viye kuburyo n'ubundi munsi utazana byengeto mu izina ry'Imana ndagahabwa umunyu n'inyama ndagahabwa umunyu n'inyama. Atangiye guhamagara amagana. Atwara ibisambo. Urabyemera, urabyemera we. None si ibyo mwagenda ngaho ndababwira, nta muntu ashoboye gukora, muzagende mutari munsi gahangaha. Papa nyine gufasha sibyo? Niba ari ibyo n'abayobozi barabibona, njyewe. Ariko papa nawe ntabwo umutwaye. Twirirwa gutikurana amafaranga ukayarya, ubwo ngenda ndirwa ngenda barera shani ko mwabwe. Urugweshigisha. Hamagara, ubahamagara bamuharikiza ibyo. Papa nawe wabyutse umwuzukuru rero uravuga umwana yazanye. Nawe. Ariko umwana wo kwa setura. Ubundi ni ukuvuga ngo afande njyewe unaziye mu gihe wagira urya misengi banabibona, wagira uranabimenye. Yewe sibyo, ubizi neza yuko sibyo hari aho igihe ari kuba shoza abagizi genda muri sho warayide. Amagote. Viyageze arava ko umuceri wose wawutekera ibiryo. Ariko ko nakubwiye kuva kare baribaza kwasi wisa sariyuti. Uwo mwana ntabwo asengaga uwo niko ari kuvuga papa. Yaratunaniye. Anazanaga n'abakobwa batatu mu nzu, bamwe umwe yamuteye inda. Umwe yamuteye. Uwo mumujyane. Afande misengi barukumva. Naniga rubange bagiye kukubuza ukagarikiye kumureba mumerere turamubura naga rubange mugumane. Mugabivuga neza, mugiye guhamagara afande Makoma, mugiye kubivuga neza. None se mugiye kumanura na burigade, niba ari burigade niba ni ikenya. Aburigade on half. Papa rero tugiye kujya inama. Afande. Nk'abagira imbuto. Utabona ikibazo kirenze cyane. Agiye kugutwara. None se mwa abarinzi batanga uburyo badahamagariza abapolisi? Papa urabizi ni hano kumvaga rero sibyo? Afande. Wisa. Afande, mubwire ko hano umusaza yananiwe akarere kose, mubwire. Oya, ni ukuvuga ngo afande urabizi neza, ejo byaravuye mu kirori, ngeze mu rugo nsanga ibintu byose barimo, none uzi niba iki byose wongeye barangije ndagamba umunyu munyu, reba ibyo Bana muri gupfa ibiryo. Ndagamba umunyu munyu. Abantu b'abagabo bapfaga ibiryo. Reba ibyo banzige, ni izina ry'Imana, ni izina baza n'uyu nguyu, baza n'uyu nguyu, baza n'uyu nguyu, petit frère wa zamani, mubaze. Muri gupfa ibiryo. Kandi urambara amapingu. Urambara amapingu. Nyine papa rero ndi kumubwira ngo mugendane. Oya viye, njye ntabwo urangije. Abana n'ibizarange mubahe ba nyina, mubahe ba nyina. Viye kera, njye ntabwo urangije. Afande wafata bafata mukubita, kandi kandi yambura umuryango ukubita, yambura umuryango ukubita. Afande, uretse nenda kwigara, ndaje uretse umujyane. Natoroka afande, inzara iri kunjye, natoroka nturampereza ibiryo njye afande. Byose bishyire hasi, ambara. Mumufate, yanyimye ibiryo. Ambara amapingu. Mumufate, mumufunge. None se papa rero. Ibiryo byose yarabimaze, ibiryo byose byo mu nzu, mama nawe uhari, ibyo byose viye yarabimaze wowe. None se wagira indi mabani nizo Tumujyane. Tumujyane. Turagura bino bintu byose. Bitoragura, bitoragura. Hanyuma komede mugere vuba amazi. Ndebere bana we badata. Ntabwo nzongera kujya ku cyumweru. Ari afande. Ndaje. Mujyane mu mufunze.